abakunzi bacu nagiye kubasubiza mukaba muri kumwe na Gitsanzu muri Alex, aba ngiye kugenda aba ngiye kuzabakorera uruhererekane ku bintu byerekeye imirire. Ntabwo ngiye kubasobanurira, aha ngaha ntabwo nzabasobanurira ati indyo yuzuye igizwe n'iki, kuko hari ibintu twakoze irimo indyo yuzuye icyo ari cyo. Noneho uno munsi wongeye kubasobanurira nyirizina tugiye kwinjira mu mirire, mu mirire si byo buryo imirire cyangwa ibyo wariye, ingaruka dushobora gutera ku mubiri nziza cyangwa mu bitera uburyo wari bifashe. Aho ngaho tugiye kwinjiramo neza kugira ngo usobanukirwe neza icyo imirire icyo ari cyo. Rero kugira ngo ubanze wumve imirire, nabanza gusobanura ibintu bitatu by'ingenzi nshaka ko ugomba kubanza kumenya by'ingenzi cyane cyane. Ikintu cya mbere ugomba kumenya icyo bita poroteyine icyo ari cyo, ukamenya icyo bita carbohydrates, ukamenya n'icyo twita lipids cyangwa fats. Ubundi icya mbere poroteyine imbere nko kuri carbohydrates. Carbohydrates ni ibinyamasukari, ibinyamafufu buriya byose nibyo bita carbohydrates. Ikindi poroteyine rero narabibabwiye, poroteyine bidufasha kubaka umubiri nk'uko nabibabwiye, ni ibintu byose birimo, harimo amagi, harimo ibishyimbo, harimo amata, harimo amafi, harimo inyama, harimo tofu, ibyo bintu byose harimo poroteyine. Noneho icyo bita fati ho ni amavuta, ubuto, amamesa, ibyo byose ni amavuta. Ikindi nshaka gukomeza kumenyaho ni tugiye kureba umubiri ntabwo kuri buryo uri ibiryo, ntabwo umubiri ukoresha ikintu nimba wariye ikijumba cyangwa wariye ibishyimbo, ntabwo ufata ikishyimbo ngo ugende wari icyo ukoresha gusa. Ubwonko buragenda ukabicara ukaza kubihinduramo akantu gato cyane umubiri ugenda ukaba ariwo ukoresha. Tuvemo urugero ndashaka ko umenyera ibintu, nibyo nshaka kumenya kugira ngo dukomeze tuzakomeze kuri ibi biganiro kugira ngo tugende ubashe kubyumva neza. Kuva ati ibintu ubimenya uraba wumvise neza, bizagufasha kumva neza ibyo bintu cyangwa nutrition cyangwa imirire. Ubundi ni ukuvuga ati iyo uriye ibiryo bwa mbere na mbere, tuvuge wenda uriye inyama, ifiriti, urya wenda n'ibishyimbo, ibyo bintu byose biba nibyo uriye. Tuvuge ngo uhere mu kanwa umubiri ugenda wiyashyinya, uba uri kugenda ufasha umubiri kwicara, uragenda ukabicagagura bikajya mu gifu naho harimo aside, hakabamo n'imisemburo na bakari imisemburo cyangwa nzime zigenda zikabicagagura bikajya no mu mara, naho bikabicagagura bikaza umubiri ukaza gukura kunyunyuza mu mara ukaza kunyunyuza n'ibyo ukeneye bikinjira mu maraso, yakwinjira mu maraso bikaza kugenda bikaza kugera bikagera ukaremangingo kuri buri kiremangingo cy'umubiri kugira ngo bitange imbaraga, bimwe na bimwe bivemo imbaraga, ibindi bidufashe kubaka umubiri, ibindi bidufashe kurinda indwara bitewe n'ibyo umubiri ukeneye. Ni ukuvuga rero niba uriye poroteyine, nk'uko navuga poroteyine irimo amagi, urugero rwiza cyane rwatanga poroteyine ni amagi cyangwa inyama cyangwa amata. Ni ukuvuga ati poroteyine iba ari nk'ikintu kinini, icyo kintu kinini rero umubiri ugenda ukagikatagura ukaza kugikuramo akantu gato cyane ukeneye ariko bita amino asidi. Ako kantu poroteyine mu kinyarwanda na kinyarwanda nzi ifite naho ka amino asidi mu kinyarwanda iryo zina ryabo ntabwo ribaho. N'ikindi rero muri carbohydrates cyangwa bya binyamasukari cyangwa bya binyamafufu naho bimwe bidufasha gutera imbaraga, ikintu bikora ibintu umubiri ukagenda ukabicagagura ku buryo bigira naho bitanga akantu gato cyane bita umukozi. Urugero rwiza cyane hari biswi muzi zitwa gurukozi, ziriya biswi ziba zirimo gurukozi ihagije cyane kuko ibiriya byoroheza mu rukuta, ntabwo bituma byoroheza mu rukuta bikoramo za gurukozi zikajya mu mubiri. Kubata ku gice gato cyane cyane rero niko umubiri ukoresha kugira ngo ukagenda kwinjira muri buri mukaremangingo, ubundi bikadufasha gutanga imbaraga. No ikindi fati rero, fati naho rero na fati umubiri urugenda ugafata nimba ari likidi wari cyangwa fati ukajya gucagagura ku buryo umubiri uri bwinjize mu maraso ukaza kugezamo utuntu twita fati asidi. Natwo ntabwo fati asidi ni two umubiri wifashisha kugira ngo ugende nabwo utange imbaraga cyangwa udukoreshe bitewe n'ibyo umubiri ukeneye. Nufasha kunyumvira, nubasha kumva ibintu nyirizina niho niryo tangira ryo kumva nutrisiyo icyo ari cyo cyangwa ikintu cyerekeye imirire icyo ari cyo. Ubundi urugero rwiza reka iyo wubaka inzu
yubaka inzu burya ntabwo umuntu agenda afata ngo inzu yose agende ayiterura kirariye. Ubwo inzu iba igizwe n'iki? Iba igizwe kugenda ufata amatafari ukajya bishyira ku bindi, ugenda bishyira ku bindi, bishyira ku bindi, bikaza kurangira ukuyemo ikintu kizima gifata, ugakuramo inzu nyine pe. Rero n'umubiri noneho nk'uko ubigenza, urugendo ugafata ni nk'aho ufata ya nzu wariye tugiranye nk'ikijumba, ukagenda ubisatagura, ukaza kwikuramo amatafari wenda, amatafari uwo ukaza gufata iryo tafari ukaryubakamo icyo ushaka. Rero n'uko umubiri ubigenza, n'uko ugenda ufata ibintu bagiye udukatamo uduce duto duto dutoya, ukaza gukuramo akantu gato cyane ikeneye. Ukeneye gukoresha gufata n'ubasha ndagusabye ngo mbabarire wumve ibintu neza, n'ubasha kubyumva neza ukaba wabasha gutanga ingiro, nzajya tuzajya tuvuga ibintu uhita ubyumva neza, nta n'ose bajya bavuga ibintu bizajya bikora ko tubyumva neza. Murakoze cyane mwari kubona nyitsanze umwarisi, naho utaha dukomeje tugende turebera hamwe kuri video zitandukanye ibyerekeye imirire.